guys. Umuntu bita The Ben yongeye kurira ya marira rwose ateye ubwoba arijijwe nande byagenze gute ngigira hino mbaza amakuru ubundi nanye nguhido nido yaya makuru ukuntu ibintu byifashe urabizi neza umunsi umwe The Ben n'umuntu bita Koshi de Gaere bapanze deal yo kujya gukora indirimbo muri Tanzania hamwe n'icyamamare uwo bita Diamond Platinums baragenda bageze Tanzania The Ben aza kwikaca Coach Gayeri aramwigarama hejuru uko Coach Gayeri yamaze gushora umufungo mwinshi cyane amamiliyoni n'amamiliyoni kuri The Ben niyo collab yaye na Diamond birangira Coach Gayeri atashye honda gatoki avuga ati umuntu bita The Ben byange bikunde ngomba kuzakuriza ngomba kuzakwihimuraho byanze bikunze amarira uzayarira byagenze gute rero ni ukuvuga ngo umuntu bita Element ubarizwa ubu ngo muri 155 label ya Coach Gayeri na Bruce Melody habayeho gukora indirimbo producer Element akora indirimbo bayita Sikosa iyo ndirimbiza guhurizwamo n'umuntu bita Kade ndetse The Ben na Element ariko indirimbo bikavuga kuyo ari indirimbo ya Kevin Kade ubwo rero muri iyo ndirimbo ya produce inzwe na Element akaza no kuyiririmbamo byatumye havuka ikibazo gikomeye Coach Gayeri nk'umuntu ufite ikibazo na The Ben umwishywa we wa danje umuntu batacana waka batavuga kimwe batavuga rumwe agira gutya aravuga ati jewe The Ben ahangaha ngomba kugukanda nkakandira mwijisho ukumva ukuntu ibintu bimeze nanye nkakwihimuraho ni indirimbo byanze ukunze urumva yatwaye bije ndende yabahenze kuko indirimbo Red ubu ngubu yamaze kugera hanze se indirimbo iri hanze ifite amashusho ifite audio nziza ifite amashusho meza iri hanze ndetse bateguje n'abakunzi babo yuko indirimbo igiye kujya hanze ni indirimbo rero ivuga ikaba ifite ikibazo cy'uko ngo yaririmbwemo na Element rero akaba ari wa 55 iyobowe na Coach Gayeri umuherwe rero Coach Gayeri akavuga ati ntabwo waririmbana n'umwanzi wanjye ntabwo bishoboka kandi uru wanjye ari njye nkumanaginga ati rwose ntabwo ibyo bintu byakunda ntabwo byakunda ngaha nanjye ngomba kugukanda Element agakuramo amajwi ye indirimbo igasigara ari ya Kevin Kade na The Ben bonyine Element akavanamo amajwi ye cyangwa se indirimbo ikagira gutya ikasibwa ikavaho burundu niba atari uko bigenze kuko Coach Gayeri aravuga ati ndamutse ndetse iyi ndirimbo ikajya hanze Element yaba nkojeje isoni yaba nteje isi yaba nteje abantu kuko nta kuntu umuhanzi wanjye yarimbana na The Ben umuntu tudacana waka kandi mfite gahunda yo kumubabaza nanjye nkamuriza ngaye nguko rero gusa andi makuru nakubwira nuko iyo ndirimbo ubundi yari yarakorewe Bruce Melody aza kugira za gahunda zo kuzenguruka muri Amerika na ye biratinda kubona umwanya indirimbo birangira Kevin Kade umushoramari amushyiriyemo ibiceri uwo bita Jimmy umunyarwanda uba muri Amerika mukubitiramo ibiceri ahuza The Ben na Kevin Kade ndetse na Element ahita yishyiramo flow ibintu biraryoha cyane irimbo bivugwa ko ari nziza cyane yahita ikoma abantu benshi cyane icyo gihe rero 155 yaba iri mu kaga gakomeye ngaye nguko rero The Ben ari mu marira menshi cyane biragenda gute barakizwa n'iki indirimbo irasohoka cyangwa ntiri busohoke Element aremera gufana amajwi yiwe muri iyo ndirimbo Element aravuga ati njyewe niba ari uko bimeze mu inyobozi inkoni y'icyuma ndigendeye biragenda gute reka dutegereze turebe ikiza kuvamo